Muraho neza mwese muri sanga muri aya makuru na makuru agezweho mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Aya makuru mugiye kuyagezwaho nanjye Tangishaka Ereke. Reka tuyanzike tubabwira ko Perezida Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame batangiye ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 bacana urumuri rw'icyizere rwerekana ahazaza h'Abanyarwanda. Turanababwira ko kandi Perezida Paul Kagame yatangaje ko mbere yuko wica u Rwanda ruzabanza rukakwica, ati ntiwakwica abantu kabiri. Uwo ni Perezida Paul Kagame. Turaza no kwerekeza hanze imbibi z'u Rwanda tubabwire ko Turukiya, Ububirigi, Luxembourg n'ikipe ya Arsenal byifatanyije n'Abanyarwanda kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yatwaye ubuzima bw'abarenga miliyoni imwe mu minsi 100. Turaza no kwerekeza mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tubabwire ko ihuriro AFC M23 ryatangaje ko mu gitondo cyo kuri uyu wa 7 Mata 2026 ingabo zishyigikiwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zagabye ibitero bikomeye mu bice byinshi byo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Mu yandi makuru turaza kugarukaho muri aya makuru nuko igisirikare cya Ukraine kigambye ibigitero cyangije icyambu cya Yustaluga kiri mu bya mbere bikoreshwa n'Uburusiya bwohereza ibikomoka kuri petroli mu mahanga. Ibyo byose uraza kubyumva muri aya makuru. Wibuke gutanga ibitekerezo byawe bivuga kuri aya makuru gusa, hanyuma izo yari inshamake. Reka twibete gato tuzizane mu kanya ku buryo burambuye. Mwese murayisangamo. Perezida Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame batangiye ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 bacana urumuri rw'icyizere rwerekana ahazaza h'Abanyarwanda. Uyu muhango wabereye ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi ruruhukiyemo imibiri 259 yakuwe mu turere twa Gasabo, Kicukiro na Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Tariki ya 7 Mata ni umunsi mpuzamahanga ngarukamwaka isi yose yibukaho Jenoside yakorewe Abatutsi yahitanye abasaga miliyoni mu gihe mu mezi 3 yonyine. Mbere yo gucana urumuri rw'icyizere ruzamara iminsi 100, Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame babanje gushyira indabo ku mva rusange ndetse banunamira imibiri y'inzirakarengane za Jenoside yakorewe Abatutsi ishyinguye ku Gisozi. Mu banyacyubahiro witabiriye harimo uhagarariye abadiplomate mu Rwanda n'abahagarariye imiryango y'abarokotse Jenoside irimo Ibuka, Avega, Agahozo na ERG. Minisitiri w'ubumwe bw'Abanyarwanda n'uburere mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene yavuze ko Jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe ikanashyirwa mu bikorwa, ariko umuryango mpuzamahanga ntacyo wakoze ngo ihagarikwe. Mu yandi makuru reka tubabwire ko n'ubundi Perezida Kagame yavuze ko ibyago bya Jenoside yakorewe Abatutsi u Rwanda rwagize bitazasubira ukundi. Havuga ko Abanyarwanda batazongera gupfa ukundi, ahubwo ko bazarwanya bivuye inyuma ko ibyo biba kuva ku muto kugera ku mukuru. Umukuru w'igihugu yabigarutseho ubwo yatangizaga icyumweru cy'icyunamo n'iminsi 10 yo kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi. Twerekeje mu makuru avugwa hanze imbibi z'u Rwanda. Reka tubabwire ko Turukiya, Ububirigi, Luxembourg n'ikipe ya Arsenal byifatanyije n'Abanyarwanda kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yatwaye ubuzima bw'abarenga miliyoni imwe mu minsi 100. Ku wa 7 Mata 2026 Abanyarwanda n'inshuti batangiye icyumweru cyo kunamira abazize Jenoside
y'iminsi 100 yo kwibuka aya amateka bifite insanganyamatsiko igira iti twibuke twiyubaka. Uyu munsi ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'icy'umuryango wa Afurika yunze ubumwe AU i Addis Abeba muri Ethiopia hateganyijwe igikorwa cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Ibihugu bigize iyi miryango ntibyibuka gusa ahubwo binibukiranya ko bigomba kurwanya icyo ari cyo cyose cyatuma isi yongera kubamo jenoside, birimo urwango, imvugo ziruhembera n'ibikorwa by'urugomo. Reka duhindukire twongere tugaruke muri Afurika tubabwire ko ihuriro AFCM 23 ryatangaje ko mu gitondo cyo kuri uyu wa 7 Mata 2026 ingabo zishyigikiwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zagabye ibitero bikomeye mu bice byinshi byo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Umuvugizi wa AFCM 23 Lawrence Kanyuka yatangaje ko muri iki gitondo agace ka Mikenke n'utundi turi muri komine Minembwe dutuwe cyane twagabweho ibitero bya drone byatwaye ubuzima bw'abasivili, inzu zabo zirasenyuka, amatungo yabo aricwa. Kanyuka yasobanuye ko ingabo za leta ya Kongo zagabye ibindi bitero mu gace ka Rumbishi, Kantale na Tushunguti muri teritwari ya Kalehe, kandi ko hatuwe cyane ariho hibasiwe binyuranyije n'itegeko mpuzamahanga rirengera ikiremwa muntu. Ibi bitero bigabwe nyuma yaho tariki ya 5 Mata 2026 Perezida Felix Tshisekedi abwiye abanyekongo bari mu birori byo kwishimira itike yo guhatanira igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru ko vuba ingabo za leta ya Kongo zizisubiza ibice byose zambuwe na AFCM 23. AFCM 23 yasabye abanyekongo n'umuryango mpuzamahanga kuba abatangabuhamya b'ubugizi bwa nabi ndengakamere ingabo za leta ya Kongo zikomeje gukorera abasivile bo mu burasirazuba bw'igihugu. Iri huriro rigenzura ibice byinshi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo ryatangaje ko ryiteguye gusohoza inshingano yo kurinda abasivili rikoresheje uburyo bwose bushoboka mu gihe ubu bugizi bwa nabi bukomeje. Reka tugane ku musozo w'aya makuru tunakomeza kuri ibi bijyanye n'intambara iri kubera mu Burusiya no muri Ukraine. Igisirikare cya Ukraine kigambye igitero cyangije icyambu cya Usta Luga kiri mu bya mbere bikoreshwa n'Uburusiya bwohereza ibikomoka kuri petroli mu mahanga. Mu ijoro rishyira ku wa 7 Mata 2026 nibwo Ukraine yagabye iki gitero ndetse imaze igihe igaba ibyibasira inganda n'ububiko bw'ikoranabuhanga kuri petroli by'Uburusiya mu rwego rwo gukoma mu nkokora ubukungu bwabwo. Icyambu cya Usta Luga giherereye mu Burusiya kiri mu binini byinjiriza Uburusiya amafaranga menshi ava mu bikomoka kuri petroli bwohereza hanze, kikaba kimaze kuraswaho inshuro 5 zitandukanye hagati ya tariki 22 na 31 Werurwe 2026. Guverineri w'iyi ntara Alexandra Drozidenko avuga ko bamaze kurasa drone 22 za Ukraine zigenda muri aka gace. Ku wa 6 Mata 2026 Ukraine yagabye ibitero bya drone ku bubiko bwa petroli buherereye i Novorossiysk mu majyepfo y'Uburusiya. Ibigega 6 muri 7 byarangiritse hamwe n'icyumba cy'ubugenzuzi bw'imiyoboro itwara petroli. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ko ibitero azabihagarika Uburusiya nibwisubiraho. Ati twiteguye guhagarika ibitero igihe Uburusiya nabwo butazongera kugaba ibitero byibasira inganda z'ingufu zacu. Reuters yanditse ko kuva tariki ya 25 Werurwe ubwato bw'Uburusiya butwara petroli bwagabanyutse ku kigero cya 40% nyuma y'ibitero bya drone za Ukraine.
tuganye ku musozo w'amakuru twari twabateguriye na amakuru mwagezwagaho nanjye Tangishaka Herike abanyarwanda ndetse n'abatuye isi twese reka mbabwire ngo twibuke twiyubaka twibuka ku nshuro ya 32 jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ngaho ni mugire ibihe byiza Imana ikomeze ibane namwe kandi ibarinde mukurikira gahunda za Moto TV amakuru yo nakagaruka